Nabyemera. Muhungu wanjye, batakujyana rwose, batakujyana. Ntabwo nabyemera. Ni ibibazo, batakujyana, byemeye. Ntambirwa ibintu byankoreye. Ayiwe, abahambirwa bangire nguke koko. Ayiwe, ayiwe. Niko madamu we. Karame. Bari hano wakabwera bwera we. Niki se ko ndi kumva uri kumpamagara cyane, bimeze bite wa mugabo we? Ko kiye kureba ubwo se akanyamuneza ni kanyamuneza. Oya, tubwira. Mbwira ukuntu Ariko se byagenze. gira Ko ndi kumva uri gira hirya, kumpamagara. ariko gira hirya uba buretse, reka kumfata hari. Byakugendekeye bite, mugabo wanjye? Umva se nyine. Yakumwishakira akantu, agasahani nifashishe mani. Agasahani se ko gukora iki? Oya, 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 oya. Wese ntabwo ndagukoraho. Ndekuza udatuma. Ariko uzigendesha kuzana ku gasahani. Wese nyine byakugendekeye bite? Iyo sahani uri kumbaza niyo gukora iki? Nshaka akayaga, ariko kubona bitakomeye. Ushaka akayaga? Ariko se wagiye wumva ibyo ubundi si mwe mwabiteye. Reka njye kukakuzanira da. Basha banguka, ariko kurabwera bwerera. Cakira, mugabo mwiza, cakira. Icyo uragakoze. Mugabo mwiza. Mugabo mwiza nyine. Ibintu si mwe mwabiteye. None se Cyo ngabanya amagambo nifateye akayaga. None se ukomezanye urwo rufirimbi rw'iwawe? Ibyo ntabwo bikureba mani. Ubwo zana ngufashe. Zana ngufashe. Ako se nakubwiye ngo Sana ngufashe. utankoraho. Sana ngufashe. Udatumye ihaguruka, ariko kuki utumva? Simpari se? Ndahari, ubwo nibigira nyine turagira tubikurikirane. Ako se igira hirya. Zana nkohohere. Ay wewe. Ariko biri kugenda biri koroha nyine gake. Si ureba biri kugera biri koroha buhoro buhoro. Aye gasuzu, ninjye mugore, ninjye mugore. Ngo ni iki? Ninjye mugore ngo hakeya, si ubibona? Sinari nimereye neza ubu kibaye ntagiye kwifatira agacupa. Icupa se nukira uzarinwa cyangwa njye no kukakuzanira ku santere? Ako se igira cyane, ako se ushyiramo Ugire kuraje. cyane. Ariko komeza, komeza. Reka nkugirire cyane. Papa! Reba akayaga kari. Mbese muri mu biki? Mugiye kubikorera hano? Bihore sha, bihore, ibyago nagize muri iyi minsi. Byagenze bite? Ubu se wowe ntacyo ubona? Ntabyo uri kubona gusa. Ariko se uyu ni umwana, uri kumubwira Shyiramo ibiki kuraje, kandi ariko byanjye nawe? Byabagerekeye kuraje. bite? Eh? So wowe Mama, nta kintu uri mama, kubona. byagenze bite? Barakariho hamwigiraga ubugegera, ubwo si ukumbaza iki? Ngo mbimenye, none ko ndi kubona ufite isahani uri guhungiza umuntu. Nase uri kubona? Nese umuhari mu muriro. Ubimenye, ibyo birakureba. Uri kubona ari ibitoki bari Hari muri guhungiza. guhungiza ibitoki da, simbizi mumwe mu maguru se. Genda. Yampaye. Genda vuba. Mwateze ibitoki mu maguru ndabiyoberwa. Aho sha, aho umaze kugera, kuki wifata nk'umwana? Hmm. Ubu Byagenze bite? Sha, reka kugira wifata nk'umuntu w'umwana sha, ibi nawe byakubaho. Yambaho gute se? Ko mutari kunsobanurira ngo mbimenye? Ariko se wowe ntabwo Gira cyane, ari kugira. Papa, wansobanurira nkabimenya? Papa nawe wagira nta bwenge mufite. Sha, wabiretse mwana. Abantu bangana gutyo. Sha, umugabo yaraje ampa igitekerezo ngo nje kwisiramuza, uri kumva? None uzi igisebe mfite mo hagati y'amaguru? None si yarakoheje uremera? Uri umwana se? Bihore sha, bihore. Na nyoko si uri kumubona hano? Eh. Wakubwira ko banjyanye banteruye. Ubu si ko utambwiye ngo nze ngufashe, babe bari kujanye he? Sha, bihore. Umufashe se, umufashe Niyo umujyana. mpamvu nta n'imirimo ugikora. Umufashe umujyana. Sha, kwerera kwawe. Akaguma. Si sha, iyo uri hano sha. Ubu si biragushimishije? Bitanshimisha se? Urakureba Biranshimishije. Nta n'urusoni, muri guhungizanya hano hanze, mwaje mu nzu. Tujya muzi se gukoramo iki? Hano si iwacu. Ceceka gusa, ubwo nta n'urusoni mufite abantu bakuru. Ahubwo reka nze nkubwire wa mwana we. Iki? Niba nawe utarajyayo, Eh. ndaje ngushorere, ngukoremo umuganda, nkujyaneyo. Warasaze. Unagize ute? Warasaze ukanjyana rero Nzakujyana. Ntawe ndabyemeye. Nzakujyana nimba utarajya gukoraho n'ubwo bushoshwa nkaswo. Warakerewe, uzibeshye. Nakubwiye yuko ijya Uzibeshye. gusiramuza nawe niba utari wajyayo, ahubwo ugomba None se kugira ngo bikumarire iki? Uzanyereka ndebe nimba nawe ubwo wagiye. Nuko bikumarira iki? Nzagushimira. Nzaje ku bushake bwanjye, ntiwandege, uri kumva? Njye nawe utagiye kundi ninde? Njye nawe wabyaye undi ninde? Ntiwese kumbyara ngo ubivuze kuko wamuntegeka icyo ntashaka. Ngomba kukwitaho. Oya, Kandi oya. ndi mama wawe, ngomba kukwitaho kuko Wapeshaje, njye maze kuba mukuru, ubu ntiwantegeka. Nagutegeka. Nyitiriza nawe ukantuza. Nyumvira. Ariko rero nawe gira uje mu nzu. Umuhungu wawe Akajya mu nzu yajyayo. akagusanga uri muri ibi. Kujyana. Gusa nta n'urusoni mufite, abantu bakuru, ariko mwabaye abana. Ubwo nawe twereke nimba wagiye. Reka, wari warasaze. Nubwo wabyaye uri imbwa, umuntu w'umugabo agufata akujyane, umugore akujyane ku bitaro ngo agende gusiramu. Ariko se wa mwana we kukwihangana? Ubu wowe wamukoreye nibyo. Umuntu w'umusore uraho neza muze. Komera, komera. Komera cyane, ariko sibyo bisahani waho ubirambitse. Nambika isahani, uyu ni wa munywanyi wanjye. Ntabwo wari Wakugiriye wakira. inama yo kujya ku isilamu. Uyu niwe wamugiriye inama. Uyu niwe wamugiriye inama, musuhuze nyine. Mwese nawe ni imbwa, mwese muri imbwa. Ngo ngwiki, ahubwo niba utari waje nanjye. Ariko uyu mwana kutagira Ubwo iki? agasuzuguro. Uyu niwe wakugiriye inama, uremeye? Kubera iki? Nawe ndaje nkujyane Papa, cyane. waremeye? Mwamvuye hejuru. Umva muze, dore n'uyu muhungu wanjye ntihari yajyayo. Ah, azajya unkoraho. Ahubwo ejo bundi Ah, mwarasaze. Uganda tumujyane. Uzajya ukoraho. Cyane cyane. Tuzakujyana, Rero tuzakujyana. urareba barakosora byemeye. Umva Suhuza se. inshuti yawe nyine. Mureke mugabanyeho ibintu by'urusaku kuko nta nshuti mfite. Iyi ni inshuti nyabaki yo Umuntu kugira wakugira inama yo kujya Iyihe nama? kwisiramuza, ntabwo uzi Iyihe nama? Ko nari nzi ko ari n'umwunganizi yangira inama? Yakura biriya bintu. Eh? Wangiriye iyihe nama? Uyu nta nama yakugira, uyu umeze uri gutya. kubona ndahantu hazima. Nta nama nakugiye. Umuziki butajya kwitema. Iyihe nama? Agacupa iyo rugo. Yakugiriye Reka inama nkubwire, y'abagabo. reka nkubwire, umva, numara gukira niho uzamenya ko ndi umugabo. Surface. Maje kubibona, nta nshuti z'iki gihe. Nzaba ndareba nanjye ngo munjyane. Ntabwo nagiye, nta najya, najyayo ku gahato kanyu, najyayo mbishaka. Kireze ntari mu gudugu. Ugomba kuyobora abaturage bawe neza, kuko nawe uba uri kuzana inama bakubwiye. Cyane. Ariko se mudugudu niwo gutuma abantu bagira ibisebe? None se mudugudu Yego. Akugira tugira inama nzima, niwo gutuma abantu bagira ibisebe. Mudugudu ajya kurema inama, noneho Nase ni ubwo ni agatanga amakuru. So icyiza munangire Aho uguruka kugeza- ndi kubona akazuba kavuye. Aho kugira baze bakurebe bampane, eh? Ngomba ku umugudugu rwanjye ngomba kuwuyobora neza, uri kubyumva? Ubu si uri kukuyobora neza. Wawuyoboye nyine. Ntabwo ari nabi. Wamaze nyine, wamaze. Ni nabi se Ahubwo se wakuyobora? ubundi wagiye kwishyirishaho umuti. Ntabishobora si ubu, ahubwo uyu ni umuyobozi nyabaki, urosha abantu, urosha abantu ngo bagende bagashobora. Ariko sha. Rwose mureke gutwamaterana hano amagambo, nta bintu by'ibigambo hano nshaka, ariko Uzi mumpe uwundi. amahoro. Sinabasabye amahoro? Uri iki? Mwayampaye. Mudugudu. Umudugudu nyabakizi karembwa itere ya. Sha, isiko mugira inama, none nawe ugiye kunsuzugura. Oya, nawe azajyayo, nawe namenyeje yuko atari yajya kwisiramuza. Mugiye Nawe azagenda mugiye kunyuza kunyuza wenda nimumfata mwasinzi harimo kagacamu kakajyana ku bitaro, niho mwaba mubikora, naho ntabwo najyonje. Iryo kosa kuko twe ntabyo tuzi, ntabwo twarikora, ahubwo tuzakujyana ku neza. Wose ubona uwo wananiwe, Tuzakujyana wowe ku ntabwo nama. Ntabwo najyayo. Wowe nahita nawe. Uzagatera urutugu, urabona ni kagufiya, nta mbaraga gafite. Uzibeshye. Ugatera urutugu umuntu akakajyana. Uzibe. Ngwiki, ibi ni ibiki? Bigenze bitose kandi wowe Mwese. Uri kujya? Mbona wikenye igitenge, byakugendekeye ute? Abaye iby'igitenge byihore. None se chéri, wareka nkaguhobe? Ngo ugire ute? Muhobe. Mbabarira, muko mbabarira. Cyangwa Tudapfa ubusa. Ntese njye natunguwe cyane rwose. Iyi bigutungure. Umanza wanasaze kwera. Oya sha, ntabwo saradi. Oya, mbasi nyegera gato. Oya, ariko wa mukobwa uba muzima, nakubwiye ngo ndi mu myitozo yo kubyina. Padiri yambwiye ko mugihe ndi mu kubyina, abakobwa ku ruhande. Ubu utumye mbyibagirwa nazamusobanura ngo iki? Ubwo sibyo byashoboka. Bidashoboka se? Oya chéri, mbabarira, ndakwinginze, Ariko please. Ayo matwi yawe abamo iki? Igihe nakubwire ntabwo wumva. Nesi chéri. Ahubwo nyibutsa ukuntu mwabigenzaga kera. Oya, ibyo ntabirimo. Nshaka kugira ntese ko nabonaga duhura ukaza nyine nawe uri ari ugukozaho. Ororororo, ariko nakenyaguritse nubwo ndi kwiga kubyina. Oya chéri, ihangane, umubere rimwe gusa. Niyo ryaba igice cya rimwe ntabwo nabikora, nabiguhakaniye. Hari ikindi? Ubwo wabyemera? Ubwo nicyo gisubizo naguhaye, kandi reka kumbaza menshi. Ahubwo wari umeze ute? Nese ubwo ntamera utera, ntamera uturi kubyanga? Muri iyi minsi ndabuze, ariko muri iyo minsi ndi mu kazi kenshi, uzihangane rwose. N'ubu nta nubwo nari nzi ko turahura. Kuba duhuye kubw'impanuka. Wamfashije. Ariko mbabarira di. Arega, Mbabarira ahubwo kankureke nige. ndagukumbuye. Ibyo ni byafite umwanya di, mbabarira. Reka reka, tuzabona n'ubutaha. Komara, uzi ko mumaniwe, ariko ndaza kubazuba iwabo numve niba yasaze. Hajya ngo mwebwe ngo iki? Nawe turakujyana. Ntabwo ndajyayo. Ngo iki? Ntabwo ndajyayo. Mu mugudugu gwanjye. Ni kubera iki? Ni njye nyine tutari isilamu, hariho n'abandi. Sha. Nzajyana nabo. Umva, ubonye ibyo wiruka. Uzajana n'abaki? Nabo. Nawe ndahita nkujyana, uri kubyumva? Yego papa, ameze neza. Umva sha, wa muhungu wanjye we, ati utajyayo. Kuko use ntajyayo. uri kubona njyewe ntari umugabo nk'abandi. Ariko waretse guta ibitapfu, uri guta ibitapfu kubera iki? Ibitapfu wenyine, reko kuntera ibitapfu ku mwana. Ugomba kujya kwisiramuza nawe. Wewe wageze Oya sha, birajyanaga. Wageze Birajyanaga. yute? Nawe niko uko turakujyana niko Se uko turanamujyana. Ubu se ntabwo ari kurira? Mudugu, uyu muhungu ntabwo ashobora kugutegeka. Uyu Ntabwo si uzi ko amategeko. amategeko arusha amabuye kuremera. Uyu ni mudugudu, ugomba kubahiriza ibyo yakubwiye byose. Aha, sinajyayo nubwo mwateka ibere igasha. Ariko uri kwigira iki? Turareba, turareba. Nyoko natwo. Natwe papa azi ko anshyigikiye. Aragushyigikiye. Aranshyigikiye. Ahubwo noneho izo namukubise zaba ari nke, noneho wowe wambuye. Oya, yaramukubise. Ubu sahizi ngufashe yakora iki? Ngo yaramukubise, wakuze papa. Baza papa ibyo namukoreye, ubwo nawe wajyayo umeze nabi. Yewe, nawe nta mugore urimo. Urabizi uko Umuntu wakubita utananira. umugabo we. Nagukubita wowe, ntabwo wananira, nagutera n'urutugu nkakwijyanira. Ku kazera. Uretse nze nkwereke, mfasha sha. Kurwana. Kaze nkwereke sha. Kurwana, reka uhagere. Wigira. Aka ntabwo nabyemera. Sha muhungu wanjye, batakujyana rwose, batakujyana. Ntabwo nabyemera. Ni ibibazo, batakujyana uteme. Genda, mutware. Mawe ni ikimarima. Mutware ibyo. Anjyane ku ngufu. Mudugu, mutware, mujyane.